Des rigolos que vous avez vu s'exprimer à Nairobi. À Nairobi. La moindre escarmouche, lisez sur mes lèvres. Je vais réunir les deux chambres en congrès, comme me le recommande la Constitution, et je vais leur demander l'autorisation de déclarer la guerre au Rwanda. Je le dis et je pèse mes mots. Parce que je suis même prêt à cela. Et aujourd'hui, on n'a même pas besoin d'envoyer des troupes au sol, au Rwanda. De chez nous, nous pouvons atteindre Kigali. Pourquoi seulement maintenant, pas hier? Parce que j'en ai marre. Ils inventent cette parodie d'opposition. L'alliance du Fief Congo. C'est Charlot qu'on a vu la chose à Nairobi. Pour positionner, repositionner le M23. Donc vous comprenez que j'avais eu toujours raison de dire je ne parlerai jamais au M23. Parce que je sais que ce sont des pantins que Kigali place et déplace comme il veut. Je sais que c'est vous les Rwandais qui êtes derrière. Maintenant, ça suffit. Et j'ai dit aux Américains, ce que je vous ai dit, ce que j'ai dit devant le peuple à Tiangou, je l'avais dit précédemment, parce que par respect pour les Américains, j'ai dit voilà, vous voyez que Kagame se moque de nous, je vous l'avais dit. Il se moque de nous. Maintenant, il faut qu'il y ait quelqu'un qui se lève pour l'arrêter, et moi je suis ce quelqu'un-là. C'est pour ça que je dis, je le redis ici. C'est pas une blague. Cette histoire-là, comment on a une chose ? L'alliance du Fief Congo. Voilà. Soki na yoki ke bazui localité moko. To ba betilisa si congolais moko akufi. Moko, pas deux, moko. Je réunis la chambre, les deux chambres du Parlement en congrès. Je dis, Bopé sans autorisation, parce que c'est la Constitution qui le dit, je commence la guerre contre le Rwanda. Je vous le dis ici, beau de retenir en haut. Si ça se fait demain, et pour ça les malobis. Donc si ils osent faire ça demain, mercredi, pendant que les Congolais seront en train d'aller voter, la chambre sera réunie en congrès. Les deux chambres seront réunies en congrès pour me donner cette autorisation. Et jeudi, je fais feu. Monsieur le Président, on parle... Je suis en train de vous dire que nous avons les capacités aujourd'hui. Bobangaté, les Congolais, n'ayez peur de rien. Nous avons aujourd'hui les capacités de mettre cet individu hors d'état de nuit. Adiwana le munsi twa gatatu ukerera rwose kuri mu tumo turabona ko ari nko mu samunani z'ijoro batwinjiye mu studio za radio umwe kugira ngo tuganire n'umutumirwa akaba ari Jack Barack. Bwana Jack Barack mwamutumva ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe, musuhuze abanyarwanda ndetse musuhuze nabo bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda mu burasirazuba bwa Congo ndetse n'ahandi hose baba badukurikira. Murakoze bwana François kandi namwe mwongere mbashimiye kuba muntumiye muri ikiganiro. Arashize igihe tuto ngiye kugira ngo tubonane tuganire ku bibazo byo mu karere k'iwacu. Nk'abansuhuza abadukurikira kuri radio ubumwe kandi n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda nabo bazashobora kudukurikira. Mwaba nifuzeko turibuze kugira ikiganiro cyiza. Murakoze. Murakoze cyane bwana Jack Barack. Ni iby'agaciro kuba twongeye kubagira muri studio za radio y'ubumwe. Inkeka ko rwose mubonekeye n'igihe ko turabuze kugira ingingo tuganiraho urebye n'inkimwe ariko ikubiyemo nk'ibindi bice nka bitatu. Tunagaruka turebe mu bijyanye n'amatora muri Congo. Uko byagenze ko twabonye amagambo agiye akomakomeye cyane, cyane cyane ko twabonye ko abakandida benshi cyane bagiye basa n'abagaruka ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Congo, kandi ko mu buryo bwumvikana burasirazuba bwa Congo bwahuye n'ikibazo cy'intambara, ziriya ntambara zagiye zitavaho, havaho imwe hazamuka iyindi, bakaba bagiye bayigarukaho cyane. Aho twabonye na Perezida Felix nawe yakomeje kugenda uga kwicyo kintu ndetse noneho mu buryo bweruye tuvuga nabanyira bayazana no buryo yazakemura icyo kibazo twa twabonye cyane. Aho rero
noneho byaje gufata indi ntera ubwo umuntu bita Felix yazaga mu burasirazuba bwa Congo cyane cyane hari yaza Bukavu na Uvira aho yakomeje kugenda atunga urutoki n'ubundi mugenzi we w'u Rwanda Paul Kagame nk'uko kumwikunda avuga ati ikibazo cya Congo umutekano muke wa Congo turabizi neza ko ari u Rwanda Paul Kagame na imperialisti bashakaga guteza kuva cyangwa akajagari mu gihugu cya Congo kugira ngo bakomeze kwiyibira umutungo wa Congo Waraho Fatri yageze akavuga ko Kagame ari Hitler nka Hitler kandi amusezeranya ko nakomezamo ibyo biriya bintu akora azarangira nka Hitler arazamuka ageze ni Goma yongeye n'undi kubisubiramo uburyo bweruye ariko noneho asoza amatora akaba yavuze ikintu gikomeye cyane aho amubonye haba hari muri kampeni avuga ati Kagame uzakinisha abana ariko njyewe ntuzakinishe Fatri abwira abaturage ati bakongomani ntimuzongere kugira ubwoba ubu ngubu igihugu cyacu kimaze kugera ku kindi gihugu ku yindi ntera igisirikare cyacu kirakomeye dushobora no kurasa i Kigali rwose twibereye i Goma cyangwa ahandi hose tuza kumubona kuri top Congo naho aho yavuze ibintu bikomeye cyane akongera kubisubiramo ati mundebe ibyo mbabwira ndakomeje akagira ikintu yakoresheje ijambo rikomeye cyane yakoresheje ijambo escarimouche nkeka ko tugenekereje ni ukuvuga empty combat ishobora guhuza tuvuge abasirikare batandatu cyangwa icumi ba RDF 23 baramutse bateye Fides mu birindiro aho bari hariya haba amasisi cyangwa se rucuro cya Nyiragongo ati ubwo intambara zabita nzasaba paruma ko mu burenganzira bwo gutangiza intambara ku Rwanda ni ibintu twakomeje kubona ko byagize n'ingaruka zikomeye cyane no mu gihugu cy'u Rwanda aho twabonye ko nyuma y'uko gusuza kwa Faci irimo amagambo akomeye twabonye na Paul Kagame nawe yazamuye abasirikare benshi cyane kandi muri bamwe yazamuyemo n'ubundi nakomeje kurebamo bamwe na bamwe nkasanga ari mu bafite baje muri zino ntambara zo muri Congo bakapiteni nzi abamajoro nzi abaretuna nzi bari muri izi ntambara zitangira za rugari za kibumba cyane cyane muri bano bana bafite inkomoko yo muri Congo bivuga bari abagogwe harimo abunzi b'abakapiteni b'amajoro b'abaretuna barimo bari abazamuwe bigaragara ko mu by'ukuri bagiye kongera gusubizwayo kubera ko bari barayitangiye bakagenda babagarura mu mayinite ariko ukabona ko mu by'ukuri hari icyo barimo guteganya ikindi rero tubuze kureba amatora ni mu masaha make cyane turimo tuvuga amasaha atatu ane atanu baba yatangiye hari naho tuza kuza kubwira abakunzi ba radiyo ubumwe ko ku mugoroba turibuze kubuza kuba turi kumwe na none na Baraka tureba ese amatora umunsi wose yagenze gute tubuze ibyo byose bizajya kugera ku mugoroba wa hariya cyangwa umugoroba wacu dufite byibuze ibivuye mu matora by'ibanze biba bigaragara byibuze none bwana Jack Baraka ikibazo cy'u Rwanda tuvuga RDF 23 na FARDC ya Congo na Wazalendo kimaze gufata indi ntera nyuma yaho umukuru wa Lansunyuma ya Amerika azi i Kigali kugera gusaba Kagame ko yavanamo ingabo ze ngo bigize ntabwo Amerika isaba M23 kugera mu ngabo noneho stage bigezeho Amerika irasaba Kagame kuvanamo ingabo ze bakaza ni Kinshasa bagasaba Faci bati rwose gabanya uburakari umugabo yatwemere ko agiye kuzivanamo Faci ati ngiye uriya mugabo simwizera akubwira ibi agakora ibindi cyane cyane ko yakoresheje n'amagambo akomeye ati uriya mugabo ndamuzi ni umumanipirateri akaba umumantendeza akaba na kirimineri kubwira ibi agakora ibindi ibi bintu urabivugaho iki ko tubona ko byafashe izindi ntera ndende kandi wakurikiza wanareba neza muri rubanda mu bakongomani ndavuga mu bakongomani muri rusange ukabona ko ari intero bashaka kumva wagira ngo ni ikintu bari barabuze ikintu kibostinga kizamura imbaraga kizamura ikintu cy'ishyaka mu bakongomani urabona ko abantu bose yagiye anyura yavuga ku kibazo cy'umutekano muri East wumva babyumva neza cyane kandi koko ntabwo naringanya abaturage bamaze imyaka 26 muri ziriya ntambara urabona ko umwana wavutse bwa mbere 96 batera Congo iwabo akaba agifite akarago muri kuko tuzi ko nyuma haje za RCD akaza za CNDP akaza za 23 none dore akaba n'ibintu turimo tureba birimo gushaka kuza niki mwabitubwiraho cyane cyane mwe amagambo mu minsi ya nyuma yo kwiyamamaza kwa Faci yakoresheje amagambo arimo akomakomeye cyane bigaragaza ko abakongomani basa n'abari bategereje kumva imvugo nk'iyo ngiyo idaca ku ruhande itarimo diplomasi nyinshi
Murakoze bwana François. Icya mbere nuko uko duhora tubivuga tubisubiramo nuko kara karere kamaze imyaka myinshi cyane mu ntambara hari generation nk'ebyiri zavutse nta kindi kintu zizi atari intambara kubafashi nawe yarageze aho agafata ubutegetsi agasanga iyo ntambara igihari iyo tuvuga intambara ntabwo ari intambara gusa y'imbunda hari igihe abantu bakeka ko amasasu utari kuvuga ko nta ntambara ihari intambara n'ubu ngubu biracyakomeza nubwo amasasu yacecetse Paci nawe yageze ku butegetsi asanga icyo kibazo gihari ariko intambara yo mu karere k'iwacu ni intambara ifite amasura menshi amasura menshi kandi ahora ahinduka selon les besoins z'icyo gihe Paci yafashe ubutegetsi ari inshuti magara ya Paul Kagame wibuke ko je pense urugendo rwa mbere we n'umugore we barukoreye mu Rwanda bajya gusura Paul Kagame tibagiwe yuko na Paul Kagame yaje muri enterrement ya se kubera iki ubu ngubu hajemo agatotsi biruta agatotsi hajemo ikibazo gikomeye cyane ku buryo Perezida Félix Tshisekedi agira avuga amagambo nk'ariya yavuze ejo kuri Top Congo hari impamvu ishobora kuba ari imwe cyangwa nyinshi ariko ikibazo gihari gikomeye nuko u Rwanda rufite mu prezida cyambere wiyemera cyane ariyemera yumva ari gitangaza akumva ko violence muri force armée yakoresha kugira ngo agire icyo ashaka bo iyo kote Perezida Félix Tshisekedi ntabwo yari ayizi yuko negotiation zose zikorwa na Kagame zikorwa muri cadre yuko akunyukagura zikorwa yuko we yumva ko ari we ugomba gutegeka zikorwa yuko ari we wumva ko ari we ugomba gufata ibyemezo noneho Paul Kagame ntabwo yestimiye suffisamment Félix Tshisekedi ariko kuba ataramwe simiye suffisamment nuko yari amaze imyaka akeka yuko abakongomani bose bameze nk'abo yari asanzwe azi ariko Félix Tshisekedi ni umugabo yakuriye muri komba idafite kompleksi yakuriye muri komba nubwo atari afite experience politique public ariko mu buzima bwe bwose yagiye agira the challenge zatumaga aba toujours muri environnement ya combat politique rero nkuko Perezida Félix Tshisekedi yabivuze magingo aya
nta wundi muntu muri kara karere k'iwacu ushobora kumutunga urutoki nkuko Felix abikora. Rero kubera les intérêts zimwe zidahuye, umwe ashaka ibi undi ashaka ibindi, bikaba ari byo byatumye intambara ya M23 version ya kabiri itangira, akaba ari bwo bombi bamaze kumenyana. Ariko muri iyo ntambara ya version ya kabiri, Felix yazanye indi element yatumye RDF idashobora nanone kumata kara karere nk'uko yari abikoze kera, nuko yatangiye avec ibyo we ubwe yise déboulement, donc déboulonner, guhandura amavunja nk'uko Museveni abivuga, yabivuze muribuka hari igihe no mu Buganda byari bikaze, Museveni atangira guhandura amavunja, resulta mwarayibonye. Felix Tshisekedi rero nawe yatangiye kudebulona, resulta ni iyihe? Nuko bigeze aho RDF idashobora gutsinda iriya ntambara. Yageze aho aratubwira ati ngo ari kuvuguta nimba ari biki, hari ibintu ari kugira, ariko byarananiranye. Kubera ko Perezida Felix intambara yayijyanye ku rundi rubuga atari rwa rubuga Kagame yari amenyereye, aho yajyanaga abantu akabakoresha ibyo ashaka. Kubera ko yatsinzwe iyi ntambara, yasabye nanone ko bamufasha. Mu rugo kumufasha rero niho haje M23 version ya gatatu, notamment avec le l'apport ya ntuza ya kuma uyu perezida wa Seni ntuza Corneille. Donc Corneille yaje kumufasha kubera ko intambara yarayitsinzwe. Iyo uri kuvuga ko ari kurestructura armée, ni paraporo yo gutsindwa iyo ntambara. Rero ibizakurikiraho, nkuko tubivuga mu Gifaransa, l'avenir nous le dira. Mais igihugu cya Congo ni igihugu kiri très compliqué, très complexe à gouverner. Ariko icyo nakwemeza bwana François uyu munsi nuko RDF yatsinzwe iriya ntambara. Perezida Felix yari kuvuga ati ngo afite ubushobozi bwo kwataka Kigali yicaye mu biro bye atashize ne les troupes au sol. Ibyo si ukubeshya, ubwo bushobozi arabufite. Ariko nkatu twese ikibazo twibaza ni kubera iki atabikora. Ibyo bikaba ari ikindi kibazo. Naho ubundi Kagame ashobora gukora icyo ashaka, kuko ntabwo ahindura umukino. Icyo cyiza cye rero ahora akina umukino umwe, kandi umukino we twarawumenye, abantu barawumenye, ntawe gikomeye kugira ngo umuntu awudeshifure umukino. Ariko difficulty y'u Rwanda yo kugira ngo
ikontrole na none ibyo bita les appareils d'état za Congo yo difficulté irahari kandi iri au maximum kandi Felix aussi longtemps azaba ari hari ku butegetsi bizagora yuko Kagame agaruka muri Congo nuko yari yarabikoze igihe cya Kabila père n'igihe cya Kabila fils murakoze bwana France kiramwe wazamuye ibintu ngira nko kuri 2023 uvuze ku kintu kijyanye ikoresho ubita Paul Kagame cyarwoye ntamazo muri za 90 zo kuzana abasirikare 2000 ugacukura imyobo indake ku misozi ahantu hose ukagenda ukahuza abana ba rubanda mu gihe ku Kongo yo yarangije no kurenga intambara ya Air Force imaze kwirenga imaze kugera muri space tuno turabona ko ziriya drone ni vuzikoreraho n'iki byose ni ikoranabuhanga zikoresha mu byukuri igihugu cya Congo FIDC irimo irategura ingabo zayo mu rwego rwo hejuru mu gihe wenda mu Rwanda bagifite za ntambara zabo za kera nyine zo gufata troupe ukajyana ku misozi hariya ugacukura indake ubundi abana bakajyamo n'imbunda ngo bagategereza ko abandi baza kubataka mu gihe Congo yo irimo yarenze intambara mu kirere donc Air Force imaze kwirenga Congo imaze kujya kuri nivo yo ya ntambara yo muri space aho bufite za drones ziri ku kipimo cyo hejuru zikoresha ama satellite zikoresha ama GPS aho baguteye bakurasheho nta kuvuga ngo birayo bigira gute no twivuga tuti turimo tubona abagabo babiri turimo tubona faci irimo kubaka FARDC ayizamura ku gipimo ntabwo kuvuga ngo nibyo arimo kwitapa yabivuze ati twebwe ubu ngubu aho turi hose muri Congo twarasi Kigali ariko turabizi ko ntayo capacity ntayo bafite kugira tuti izi ntambara za Kagame za kera rwaye muri za 90 ashaka kurwana muri za 2023 mu gihe Congo yo yazamuye intambara mu ikoranabuhanga muri space aho tuvuga ko ari ku rwego rwo hejuru mu gihe Kagame we acyumva ko azarwana za ntambara zo muri za 90 tucyavuze ati twebwe tuzarasa Kigali tutiriwe tugira n'iki tuva no ku butaka bwa Congo kandi abakongomani mu ndebe imvuga ndabikomeje enough is enough. Donc gabo yihanganye ihanganye na mugabo n'imikino yiwe kugeza ubwo yavuze ati jewe nabwiye abanyamerika ko enough is enough natabikurikiza kene gufatwa kuri ya mugabo agomba gufatwa kugira ngo ziriya ntambara zihagarare yongeraho ko yabwiye abanyamerika ko uwo muntu uzamufata ari faci ibintu n'ibintu bikomeye cyane rw'i Kigali bakomeje za myamizindaro yabo yakomeje gusa nkawe yihagaraho ngo faci ngo nitera bwoba ngo byamurenze iki kurikirangaje za Kigali n'umuvugizi wa Kigali n'ibiki byose n'imizindaro yabo byabateye bwoba kuko nyuma yariri ya jambo faci yasorejeho ariko twagiye Kagame yazamuye abasirikare benshi cyane kandi wareba bazamuwe abenshi nkuko nakubwiraga hamwe abakapiteni hamwe abamajoro abaretuna nzi bari muri ziriya ntambara zo muri Congo sinabavuga amazina ariko nge nawe tubaziranyeho benshi mu ba GP mu ba special force n'abantu tuziranyeho iki kintu cyuko Kagame ashaka kuzana ziriya ntambara ze za kera yarwanye za kera mu gihe facemo kumubwira ati nge nakurasa nibereye nemu n'irwumbashi cyangwa ikisangani umugabo ukawumva adashaka kubyumva bikubwira iki nk'umuntu ukurikirana ibintu by'izi ntambara mu gihe abanyamerika bo byabateye ubwoba bakagumya gusaba faci ngo namanure ziriya drone ziwe nabanze bari ko yabyo bagerageza kuko Kigali kabisa nkaho tumva donc iyo bayibwiye ko faci intambara aho yagejeje ashobora kudistruwinga cyangwa gushwanyaguza ziriya mbaraga za Kagame mu gihe aho yaba ari hose atakanagiye kutaka mu Rwanda ibintu nabivugaho iki nk'umuntu nk'uko mukuru dufite bariya bashinzwe uriya mugore ushinzwe ubutasi wa Amerika yababwiye Kagame ati ntukunda abanyarwanda kuko ubwa muzi ukunda abanyarwanda ukabuze ibyo faci cyangwa FIDC ikubikiye yakuguriye kuzakubitisha wagombye kuva mu izi ntambara ibi urabivugaho iki nabyo ni ikintu faci yagarutseho yerekana puissance Congo ifite abwira abaturage ati mutatinya umugabo ndamufite kandi biba ngombwa akamenya kudutezaho izi ntambara nzasaba paruma chambre zombi zimpa uburenganzira tujye guhagarika ubushotoranyi bw'uriya mugabo
nicyo bavugaho niyo ntibikomeye cyane mu perezida afata icyemezo nka kiriya kandi ubona arakaye cyane anababaye cyane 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 ko ubona ko fati yihangana byanze Bwana François Rwanda rugira amahirwe fite muri iki gihe yo Perezida Félix Tshisekedi aba ari umuntu udatekereza mbere yo gukora ikintu nakubwira ko Kigali ubu ngubu aba yayihinduye ivu iyo aba ari umuntu uhubuka tuvuge mbese umuntu utekereza nka Kagame urabona ukuntu Kagame yohereza abasirikare muri Kongo kandi azi ko bagiye kwifumbira ko bagiye kuba ifumbire ya iriya misozi Felix ntabwo ariko ameze nkubwiye yuko Felix uyu munsi afunze amatwi akanga kumva bari abaza kumubwira bati ngo nongo reba karagahugu na gahugu gatoya ngo reba na perezida wako kuno ameze ngo dore kuno buriya se ngo mukubise ingumi buriya ntiyabebera hari baza kumubwira ibintu nk'ibyo ngo reka ariko na Paul Kagame hariya rero na twa dubiceps kwaka twerekana akagira ngo afite ingufu Bwana François impamvu Felix atari yakoresha drone ngo zikora akazi zigomba gukora pera ko yumva abantu bamwe na bamwe bamubwire bati ngo nuwo ntukora ibyo ariko nkuko Perezida Felix yabivuze umunsi yahinduye ibitekerezo bye rega ni komedi kilometre kuva mu bigoma kugera i Kigali harya ni komedi kilometre urumva donc hari Perezida Paul Kagame hari igihe njyewe ndakubwiza ukuri hari igihe ntera iseseme urabona iyo umwana adakubitwa ariko ahora akora ibintu bibi akora ibintu bibi ntakubitwe kwa agera akamenyera akajya akora ibyo bintu ariko hari munsi ahura n'umutipe umutipe akabimwumvisha kabisa buriya Kagame ntabwo yari yagera kure ntabwo yari kwegera magma ukiri aho hantu fati yahakomojeho ati njyewe umunsi nzatangira kurasa uriya mugabo iryo joro ntazarara mu nzu ze azaba ari mu bihuru ndetse n'imyobo ashaka aho yihisha icyo kintu nacyo bari abagabo ba Kigali basa n'abashatse kugikerensa ariko kibateye ubwoba nacyo ukurikije kuko ntabwo umuperezida avuga ibintu nk'ibyo adafite icyo yishingikirije urumva nawe ushaka kwerekana ntabwo buriya mugabo yigira kubitwa kuko mbere ibyo biriya byose abikoraga aherekejwe Kongo bayifatiye ambarigo baziritse ariko uyu munsi wa none ukabona yuko nubwo bihagararaho aka gihumbi ariko urabona ko ikintu cy'ubwoba mu RDF kiragaragara Bwana François mpora mbivuga ntabwo RDF ishobora gutsinda muri Congo bazashaka ubundi buryo nimba hari ikibazo cy'abanyarwanda bo muri Congo
nimba hari ikibazo cy'abavuga ikinyarwanda baba muri Congo, nimba hari ikibazo cy'ubutaka bw'abantu bamwe na bamwe, ibyo bintu tugomba kubijyana mu kiganiro, abantu bakaganira bakicara bakareba ukuntu ibyo bibazo bishobora gukemuka. Ubwo sukira aho ngaho kumuje kuri icyo kintu no mpamvu mubwira ngo birabigabagaho bakigaye ni ibibazo bikomeye cyane, abo bose urimo kuvuga ngo ubutaka muri Congo bakabare bafite amafamu imisozi n'imisozi, barabajeje ba general Mubaraka muganga bafite imisozi n'imisozi, baraba generali murokore bariya bose za masisi zose barazifashe ahantu sasa kuvuga gutya abantu bashobora kumva yuko mu by'ukuri ari abakongomani bavuga ikinyarwanda bafite ikibazo cy'ubutaka, mu gihe ahubwo bari abajenerali ba Kigali aribo bafite amafamu kandi ayo mafamu bayambuye abantu. Niyo mpamvu justement ndi kukubwira yuko kuba barafashe izindi metode zo gukemura ibyo bibazo bahora batubwira ni ukuba ko ibyo barwanira atari byo. Kana François nkuko ubizi njyewe nawe tuzi commerce ya James Kabarebe muri kara karere turayizi kuva kera n'abandi bandi bose birazwi, ariko eske abanyarwanda bohereza kujya kurwanira iyo ngiyo bagapfirayo bemera kujyayo? Ntabwo araba iriya ntambara, ntabwo ari intambara y'igihugu. U Rwanda ntabwo rwabaye atake, u Rwanda rwabaye atake par le Congo quand? Ni gute u Rwanda rushobora kwipermeta ibintu nka biriya atari bari abategetsi gisima bafite badafite nuza inyungu muri za minere baba bari kuvanayo n'ibindi byose? Tw'abanyarwanda bo muri Congo ugasanga ahubwo ni twe turi kugira ibibazo, ugasanga aho wanyura na hantu wanyura ngo ntugire ibibazo, ariko kuba bibera i Kigali, bibera i Kigali bari mu mazu yabo banywa amayoga, ariko bakashoza intambara nka ziriya mu kindi gihugu. Bune bwana Barack ukiri aho hantu imvugo yafaci asoza amatora yaje ikurikirana na ziriya zindi yagiye avuga i Kigali bo barimo gushaka kwigira nk'aho rwose abana barezwe ibintu Faci yavuze ngo nta president yagombye kubikoresha ngo rwose kuribwa Kagame mbere gato yuko atera Congo yaravuze ngo Congo ni umurambo ngo kandi ngo azajya nta uzamubuza ngo Faci niwe kuyobora igihugu cye gifitira messed up ngo akajagari karimo ngo nakabakongomani icyo gihe nta kintu bigeze bavuga, ariko ukabubona ko mu by'ukuri ariki ko za mvugo bakoreshaga gufasha arimo abwira ati ngiye nshaka gukemura ikibazo kakamenyero zo uvuga uti wa mwana wamenyerewe gukora amakosa adakubitwa iyo uzanye inkoni abanza kumera nk'ubonekiwe kibaza ibyo ari byo kuko ntago arabyumva amaze imyaka hafi 30 akingiwe ikibaba n'abaimperialiste yogoga cyangwa ateza umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo nta kibazo afite. Uyu munsi urabona ukabona ko na bamwe mu banyarwanda mu izo ntore bose basa n'abakangutse bavuga bati Faci ateye aturuka. Bo ntabwo twahindura Paul Kagame kandi na Perezida Felix yabivuze ati ngo ibyo ari byose mwakora ntabwo uriya mutipe ntabwo nta yindi shema afite. Nta kindi yavuze ati ngo ifu kumuvanaho ntabwo atsindagire yanavuze ati nabwiye Abanyamerika ko gukemura ikibazo ari ugufata Kagame ati kandi umukandida wo kumufata umuntu ni njyewe. Kibya gisubiye ko yabwiye Abanyamerika nta banga ririmo nta diplomasi yashyizemo ngo wenda Abanyarwanda batangire kugoragoza no kugira gute, ati niko nabwiye Abanyamerika. Bwana François, maze imyaka n'imyaka
bivuga ko uva uriya mugabo yagera ku butegetsi muri karakarere yakajambije. C'est un cancer. Cancer est mort dans la région. En France, faut que tu me vois, non? Voilà, c'est un peu comme ça. Il faut que tu me vois, non? Goni enfant chéri wa banyamerika wabiki bakagufata kakumva ko ari arakantu k'igitangaza. Non. Félix watangiye kubivuga ubu ngubu tubivuga tumaze imyaka inga itanu turi kubivuga. Non. Ntabwo ushobora gukomeza kuri. Nimba ashaka kuguma ku butegetsi. Nabane n'abandi neza kandi ajya amenya inyungu ya buri muntu wari wese ariko abanyarwanda bo muri konta bakomeza gupfa kuriya ari gufata abana b'abandi ari kubajyana kubarwanira ngo kubera ko bashaka kurekipera za mini kariyeri zabo za korta n'ibiki byose bya ba James kugira ngo ajya kugura amazu n'amapartema muri Canada. Abana bari guteseka bari bameze nabi cyane mu Rwanda inzara no ibyo bintu bigomba kuhagarara. Felix yabivuze nimba bigomba cyane ukeka ko mu bintu byaba byarakaje Felix ubona muri ya mayeri igihumbi ngo yakagama afite yo kwigira umujanja janja akaba abona ko ibintu bikomeye cyane byari mu 2023 RDF kaba yari bashatse guhindura izina ngo bazane ikintu kimeze nk'uko cyagiye Kabila birukanye bahise bashinga LCD byananirana bagahita bashinga CNDP byananirana M23 byananirana M23 ka kabiri none akaba none ahagarukanye ikintu ngo ni AFC cyangwa Alliance Fleuve Congo bagiye kuzana Colonel Nanga ndetse na Colonel Makanika amakuru makanika byo twabikozeho n'ibiganiro mu minsi yashize kuko twabonaga ko ba bantu bo muri Mahoro Peace bafite icyiciro muri Amerika bari abatwirwaneho igice gishyigikiwe na makanika twize kubabwira kuri radio umwe ko bari i Kigali muri mesi mu mishyikirano barimo bahuza na bari aba makenga ngo barebe uburyo igice cy'abanyamurenge nacyo cyakwinjizwa cyangwa cyafatanya na bari abagogwe ba za Masisi nibyo twabonye ko nabo barimo fashi ukeko iyi mikino ya Kagame. Navuze ati Javert zo yo kuna ku negotiation mu 2023 kuko nzi ko ari u Rwanda habayeho kuvugana navugana n'u Rwanda haba no kurwanirwa n'u Rwanda yanabivuze nabo ati murebe ibyo bakoze niyo mpamvu navuga ko yagereranyije ko mu 2023 ari nk'inka za damu muri damu za nk'aba deplace bitewe n'aho ushaka gukina n'iki byose kira kintu nacyo yagikomoje bavuga ati nabibwiye n'abanyamerika ko imikino ya Kagame nabibabwiye ni murebe ibibaye tukanibaza tuti Ruto waguye muri ya mutego aka hostinga biriya bintu bigaya ko abifitemo n'uruhare kubera yuko n'ubwo ziyangabo za yasa zari hariya wazarindo n'abaturage bagumye kujya bashinja ingabo za Kenya ndetse n'iza yase ko zakoranaga bya hafi n'iriya M23 RDF ukabona ko bashatse kugira ngo bashinge ikindi kintu kiza cyatuma Kagame aba donc bamwomora kuri M23 ntabwo agagifasha yibereye hariya ariko mu by'ukuri Nanga ari hariya akiyoboye ariko nk'uko cyagiye Kabila yabiyoboye ariko mu by'ukuri atari u Rwanda harwana u Rwanda na Uganda biriya bintu nabyo ni politike twaje kubona muri geopolitike bishobora kuzahindura byinshi cyane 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 ko twabonye ko Ruto wabaye nk'ubishyikira ngo nta kibazo ngo muri Kenya ngo kwishyura ukizana free speech n'ibiki ariko tukaza kubona minisitiri w'ububanyi n'amahanga abyamagana tukaza kubona n'uriya wigeze kuba perezida Uhuru Kenyatta yamagana bya bintu byabaye kandi kuko bifite ikibazo ntabwo ari abantu bahuye bashaka gushinga ishyaka byo nta kibazo cyagombye kuba kirimo ariko ni abantu bahuye bashaka gushinga igisirikare ngo cyo kuvanaho Faci ngo no kurwanya amatora ataranaba bikwereka ko abagabo babonye ko batsinzwe militeroma nabyo bizagaga ko niho byerekeza
politikoma ntabwo babyifuza, biragaragara ko ni abantu bashaka kugira ngo Kongo yongere isubire muri mes isubire mu ntambara, noneho bagabane ubutegetsi nta matora abaye. Ibyo tuzi twese tuziranye ko ba imperialiste ariho bashaka Kongo. Bwana François, tutagiye mu magambo maremare. Perezida Félix yavuze ko igisubizo cyangwa se icyakemura biriya bibazo ni uko Perezida Kagame yava ku butegetsi kandi akanavuga yuko magingo aya ari we wenyine ubishoboye, c'est-à-dire kumuvana ku butegetsi. Icyo dutegereje, Félix nagira manda ya kabiri akaba azi ikibazo deja ntakore ibyo we azi agomba gukora, nawe ubwe aba azaba azi ibimutegereje. Corneille Nangaa ntabwo ari umuntu qu'il faut négliger. Nkurikira Corneille Nangaa depuis 2005 ou 2006. Monde ya rébellion araize. Imishyikirano myinshi yabaye muri Congo ari mu bamwe bari bari de promoteurs. Muri passation de pouvoir ya Kabila na Félix abifitemo uruhare. Kujya kwiyasosiya na M23 njyewe navuga yuko ari erreur yakoze, kubera ko ntabwo ushobora kwiyasosiya n'umuntu uri gutsindwa. Ariko ese Monsieur Nanga afite iyo kapasite na none yo kurejenera M23 na ziriya za muvuma zose yavuze ko zishobora kubasanga muri iriya ntuza Alliance du Fleuve Congo? Ibyo l'avenir nous le dira. Mais ariko Perezida Félix Tshisekedi niba ashaka yuko bitaba bitagenda nk'uko Corneille Nangaa ari kubitegura, parce que nonye mbisubiremo, faut pas les sous-estimer malgré tout. Kuko ndakubwira ko ari umuntu nkurikira depuis 2005-2006. Perezida Félix Tshisekedi agomba gukora ibyo we azi agomba gukora, abisubiramo natabikora agomba kumenya ibizakurikira. Intambara amaze kuyimenya, ikibazo amaze kukimenya, ikibazo amaze kumenya ko ukuntu bagikemura, ubushobozi arabufite, aho biri gukomplika arahazi. Ariko nimba ari we ushobora kuvanaho Paul Kagame ku butegetsi ntabikore, ko natabikora urumva ko ashobora kuza retourment ya vapeur. Donc njyewe niko mbibona, iriya situation ni nka des équipes ziri kuri terrain irushije indi niyo itsinda. Et il ne faut jamais sous-estimer une équipe.
n'y avait ouvu et trouvé une troisième division. Faut jamais sous-estimer ça. Ni na yo erreur Kagame yakoze akeka yuko Félix Tshisekedi ari umuntu ashobora kumanipula comme il veut. Yo erreur yarayikoze kugeza n'ubu ngubu iri kumukuta très cher. Mgana François kuva tugitangira président Félix tangira manda ye nahise mbabwira yuko Kagame azagira ibibazo na Félix. Donc, muri make, tutagiye muri ibintu bya emotion ngo shigira kanaka tura. Perezida Félix Tshisekedi agomba gukora ibyo yumva yuko bigomba gukorwa. Kuri Top Congo yabivuze ariko byaba byiza abanje akabikora hanyuma akabivuga nyuma ariko kubera ko yabivuze mbere yo kubikora ubu igisigaye icyo dutegereje n'ibikorwa. Politique ni terrain iri très malléable c'est-à-dire ihinduka nka climat ariko twese yaba ari njyewe yaba ari wowe Bwana François ndumva ikibazo tukizi ko muri kara karere Paul Kagame ariwe ikibazo niba atari yumva ko we ari iki kibazo tugomba kubimwumvisha njye nuko mbibona Bwana François murakoze kandi nongeye Murakoze kugushimira cyane cyane, nagira ngo tuze no kureba wenda ku kibazo cy'amatora agiye gutangira mu masaha nkeka ko ahubwo basa n'abatangiye kuko niba dufite aya masaha, ariko reka ino ngingo tuyibikire twaza kuza kuyiganiraho nimugoroba, tuza kuyiganiraho nimugoroba noneho tuzaba twabonye na marezilita amwe namwe n'uko byagenze, niba byagenze neza se yaba bitagenze neza se, reka kwirirwa tuyivugaho nkeka ko mu masaha basa n'abatangiye tubuze kuyibikira ikiganiro gikurikiraho, noneho tuzagaruke muri studio tuvuga ku bijyana na myanya n'amatora ibyo aribyo byose, tuzaba tuba dufite nka 60% 70% y'amavote n'iki, twamenye niba n'amatora yagenze neza hose ku masite y'itora hose, cyane cyane kuko twari twabonye ko umuntu bita Jean Pierre Bemba mu magambo akomeye cyane yashinje umuntu bita Katumbi ko bafite bakoresheje zimwe muri agence zo mu Burusiya, avuga ati twabonye amakuru twahawe na serivisi z'ubutasi z'u Burusiya ko timu ya Bakatumbi bari muri gahunda yo kugira ngo bazafalisifiye amatora, noneho bazatangaze rezita zitarizo muri ya kadre ariko yo guteza akavuyo mu gihugu hose, ikaba yamubona inzu ati baturage muramenye ataza kugira umuntu uzabashuka cyangwa uzagira gute kubera kubitegurwa n'ibi ngibi, kugira ngo mu gusoza mu ijambo ryawe ugira icyo n'icyo ubivugaho kuko ntabwo tunabivuzeho, ariko biriya warning y'umuntu bita Minisitiri w'ingabo Jean Pierre Bemba yavuze n'ibintu bikomeye cyane kandi barega n'uriya mukandida, ariko navuze nti amatora narangira mu bita Katumbi ntashobora kuzafungwa kuko ari ibintu bavuzwemo kandi bikomeye, nimba avuga ati njyewe ndi Minisitiri w'ingabo mfite amakuru se baduhaye amakuru y'ibigomba gukorwa n'ibiki n'ibiki, banagerageje inshuro eshatu hari byinshi ubona bamurega bazagira gute, ariko twese dutegereje kureba ese amatora agenda gute. Twabonye Twitter yiriwe sirikira umunsi w'ejo Yuriya Corneille nanga avuga ngo abantu muri Congo si tuzakinshasa cyane cyane ngo bakore ville morte, iyo yose ni uburyo kugira ngo bare kuba baperetiriba amatora, ariko nkeka ko turebye uburyo abakongomani bitabiriye izi campaign zose bafite gutora byanze kunze bizabacyuritse habayeho
nihaza kubaho ibindi bintu wenda biturutse ahantu tutazi ariko mu by'ukuri ikigaragara cyo nuko amatora byanze kunze so far kugeza aka kanya azaba uretse babasha gupanga ibintu byatuma haza wasirira n'akaduruvayo muri rubanda ndumva mwafata umwanya mugasoza munakomoza irya warning y'umuntu uta Bemba yabwiraga cyane cyane uriya mukandida bona yuko we yanavuze ko ari umwaje wa Kigali mu makora yafite kandi kuko twumvije ko hari umushuti we wafashwe agasanganywa byinshi cyane bigaragaza ko hari connection z'ayo 23 na Kigali abakatundu meme byose ukabona ko nabyo bigiye kuzamuka nka bimwe twigeze kuvugaho mbere y'ifatwa rya Mwanga Cucu nawe telefone y'umuhungu umurokore general murokore bafatiwe ikinca sa muri gahunda guhanura faci bakaza gusangamo zijya connection nazo z'ayo 23 n'ukuntu ari we wa finance agatanga amafaranga yo kuguriza intwaro n'ibiki byose je mbone byanyu Bwana François organiza amatora muri Congo ni ikintu gikomeye ni igihugu kinini kandi ntabwo gifite infrastructure ihagije kugira ngo ishobore ku supporta amatora d'une telle ampleur. Donc, on a eu 4 au moins amateurs d'un coup. Bikaba ari ibintu bihuje cyane, surtout que na préparation, ntabwo vraiment hari ubushobozi buhagije, que ce soit sur le plan financier, cyangwa se logistique, ou logistique n'icyo kibazo. Ni igihugu kinini imihanda ni mibi ni muri saison de pluie hari ibintu bitageze atan kugira ngo bisupporte amatora agomba uko amatora agomba kugenda donc dutegereje amatora atazaba ari amatora yakozwe mu buryo navuga busanzwe ariko Perezida Félix Tshisekedi akaba yarakoze ko washoboye kose kugira ngo amatora abe. Donc j'espère que hatazavamo imvururu hatazavamo abantu bazatuma bazafata iyo occasion kugira ngo bazane ibindi bibazo mu gihugu ariko amatora yo azaba selon ukuntu yateguwe rero iyo ukurikiye ibyo ministre wa défense Jean-Pierre Mbemba yavuze usanga yuko quand même hari ibibazo bikomeye reka turebe uyu munsi kunurarangira la journée après amatora ngo nibwo dushobora kumenya exactement kwevalua uyu munsi tukaba projecta même n'ukuntu ibintu bishobora kuba mu minsi iri kuza ariko icyo nakubwira Bwana François nuko nta yaba ari Félix yaba ari uwo ari wese ntabwo amatora ari ikintu cyoroshye cyo kuorganiza muri Congo ariko iyo wabonye umuperezida ushobora kuorganiza amatora ukabona abakandida bageze kuri barenze 20 bari kwiyamamaza bafite ubwo burenganzira c'est déjà un bon signe umunye ko mu Rwanda ibintu nk'ibyo ngibyo mu gihugu cyanyu bidashoboka nta mba kandida n'abashaka kwiyamamaza barabafunga hariya hari umudamu witwa Victoire Ingabire udafite uburenganzira bwo gukora ntuza kugira muvuma yifuza kujya aho ashaka cyangwa se kugira ngo parti politiki ye iba reconnu donc ntabwo wakompara u Rwanda bavuga ko ari igihugu kiri organisé kirimo droit de l'homme ntabwo ushobora kubikompara na Congo kuri iyo côté en tout cas yego dushobora kuvuga ko amatora yacu ntabwo yabaye organisé nk'uko abantu benshi babyifuzaga ariko umwe amatora hari abakandida hari abantu bafite uburenganzira bwo kwiyamamaza u Rwanda rudafite ntabwo u Rwanda rushobora surtout Paul Kagame gupermeta ko abaturage biyamamaza nk'uko babyifuza nibyo Bwana François
igihe igihugu gifite ikindi gihugu kimeze gutyo numva yuko kameme hari droit yo kwintervena kugira ngo balibere aba baturage bari opprimé badafite uburenganzira bwo kwiexprime politiquement ariko président Félix Tshisekedi rwose agize manda ya kabiri agashobora gukora ibyo yavuze kuri Top Congo ndumva u Rwanda rushobora kugira intambwe yego bavuga ko Paul Kagame ngo yadevelope igihugu ariko umuntu agira igihe cye agomba kuza undi muntu ushobora kuzana ibindi nabo abaturage nabo bakabenefisi donc igihe cyo gihe kirageze kandi ubwo akomeza kwiyegera kuri kiriya kibazo nyemvuga ko bari kwiyegera magma uribuka ubwo we yagiye avuga ngo hano hari umuriro yaravuze ngo iyo ufite nyakati ngo ntabwo ukinisha umuriro ndabonye none byabaye arenverse reverse ndabona Kagame ari ufite nyakatsi kandi akamo gukinisha umuriro kubera yuko turibye ibyo faci ibishirira yamuguriye by'ukuri umuntu no gukinisha umukino ibishirira ni Kagame exactement donc ndekubwira ko Président Félix Tshisekedi akoze ashize mu bikorwa ibyo yavuze kandi ubwo bushobozi burahari ndikubwira ko Paul ntabwo yamara amasaha abiri ntabwo yamara amasaha abiri rero turebe avenir icyo izatugirira ariko turifuza amahoro turifuza yuko tukakongera kubana Bwana François abanyarwanda bakaza baze Masisi kaza kurangura abanyarwanda abakongomani bakajya gutura igikondo ngo tumeze kera bakajya nta kibazo umuntu mutwa umututsi akatembera aho ashaka hari hose batari kumutunga urutoki ngo kanaka ibintu by'amoko bikavaho abantu bakongera bakamera neza ariko ngo tubizi ibyo biri conditionné na départ ya Paul Kagame murakoze Bwana François kuba twagiranye umwana uyu munsi kano nyine mbashimire kuri message utanga na encouragement uha abaturage biri ya wacu muri za Masisi za Rucuro zabunagana hariyo hose mbashimire cyane murakoze ubwo naho gutaha murakoze cyane reka rwose Bwana Jack Baraka tubashimire mu izina rya radio ubumwe nongera no kugusezeranya ko rwose ku mugoroba turavuga masaha make arimo kuza kuko hariyaho mashine irimo iragira urumazi irimo rwose ziragenda nkabavuga ngo muze kuganira ku bijyanye n'uko amatora yagenze bya byose twa dufite amakuru menshi ahagije cyane mu kiganiro turibuze kugirana reka mbe rwose nteguye abakunzi ba radio umwe reka tubashimiye rwose naho butaha naho mu masaha akurikira tureba ibijyanye n'amatora igihugu cya Congo uko bisanzwe rero mukamwe kumwe nanjye François mutuye mu ngo kubuza bya radio ubumwe ibiganiro bya radio ubumwe ni akadashira reka rwose tube duhagarikiye hano murakoze.